icyo turimo gusaba icyo twasaba karere twasaba ko badufasha tukafatikanya n'abaturage bakadukorera uwo muhanda wo kuva kuri kaburimbo kugera hano wenda bakadutera inkunga natwe tukashyiraho izacyumbaraga Faith Preparatory Academy ni ikigo kirera abana b'u Rwanda bakiri bato mu mashuri y'inshuke ndetse n'abanza giherereye mu karere ka Huye mu murenge wa Tumba mu kagari ka Lango B usibye kubaha ubumenyi bwo mu ishuri babatoza gusenga umuco bakabafasha kwidagadura no kuba intyoza bakazazamuka ari indashyikirwa ku itariki ya 14 Nyakanga 2022 abanyeshuri ba Faith Preparatory Academy nibwo basoje umwaka w'amashuri wa 2021-2022 ubuyobozi bw'ikigo bwashimye abana biga muri iki kigo maze bubahana za seritifika Numuhango wari witabiriwe n'ababyeyi ngo bafatanye n'ubuyobozi bw'ikigo dore ko mu rwego rwo kurira neza ubuyobozi bw'ikigo bufatanya n'ababyeyi kugira ngo azamurwe ireme ry'uburezi ku rwego rwifuzwa abana barangije muri iri shuri baba bafite akanyamuneza kandi basobanutse Nitwa Mico Myiza Prince Bruno nkabaniga ku kigo bita Faith Preparatory Academy kandi nkabanishimira ko nkigaho nkaba mazana imyaka igera muri 7 ababyeyi banjye bafashije neza mu kwiga cyane none nkabangize nkabandangije uwa gatandatu nkongiye kujya secondaire ibyo ndabishimira Imana kuko ababyeyi banjye bamfashije byinshi baramfasha mu masomo yanjye ejo ndi nkabangiye kuzakora icya leta nkazatsinda neza nkazabahesha ishema ndumva nabandi baba bandiye bizisaha nababwira ngo bagire bahesha ababyeyi babo agaciro kuko umubyeyi n'umuntu ugufasha guhera ukiri muto akakoza akakwigisha umuco wamara gukura akavuga ati nahawe gaho nawe mpesha ishema ndumva ari cyo nabwira abo bantu mu barandi uyu munsi ni umunsi nshimishije cyane kuko ubu nagaraduwetinze nanjye ngiye kurangiza umwaka w'amashuri wa gatandatu ndishimye cyane kuko abantu bose ndimo ndashishikariza abantu bose bagiye kuzazamuka umwaka ndimo kuzitwara neza kuziga neza ndetse ntiwanagire ubwoba kuko icya leta ntago kiba gikomeye kandi bakazagitsinda neza ndumva ari icyo nabwira murakoze murakoze nitwa Agasaro Hadija Beauty haniga ku kigo cya Faith Preparatory Academy ntuye mu murenge wa Tumba mu karere ka Huye kandi ikintu cy'ingenzi nabonye ni uko kuba naraje kuri kino kigo byaramfashije cyane iki kigo gifite imyaka igera mu 9 imyaka gardienne 3 na primaire 6 abana biga kuri kino kigo bafatwa neza cyane kandi n'abarimo batwigisha neza cyane iyo umwana ageze mu mwaka arangije gardienne ya 3 aragraduatinga kuko abarangije ahantu urugiye twarifata grade imwe agiye mu yindi nabarangije primaire nabo iyo barangije baradefanda kugira ngo bazishime banabone ikigo bavuyeho kare ntangarugero ikindi kandi ndashimira ababyeyi banjye ko bamfashije nkaza kuri kino kigo ikigo cyiza hano mpamaze nk'imyaka igera mu 8 Natangiye kuva muri gardienne ya 2 nkamparangirije primaire. Banyigishije neza, banyigisha discipline icyongereza kandi n'igifaransa nacyo barakitwigisha tukagerageza. Ntabwo batugora cyane ibyo badusaba babyoroshye kandi badufasha mu kwiga. Rero nabandi bana batarahagera nawe nabakangurira gukomeza kwiga kuri kino kigo kugeza igihe bazaharangiriza kuko ni ikigo cyiza kandi cyita ku bana. Ikigo cya Faith Preparatory Academy cyatangiye gutanga uburezi bufite ireme ku bana b'u Rwanda mu mwaka w'2007 cyatangiye gusohora abana bakomereza mu yandi mashuri mu mwaka w'2010 mu gutangira kw'iri shuri ryatangiranye n'abanyeshuri bake ariko ku imyaka yagiye isimburana umubare wakomeje kugenda wiyongera nitwa Karemera François umurezi umwaka wa gatandatu hano kuri Faith Preparatory Academy Faith ni icyizere Preparatory Academy byo bijyanye na
education nyine nuko kurera n'icyo twakita grassroots kuzamura abana nyine ni education tumaze igihe kingana iki wigisha hano nahageze mu mwaka wa 2013 urumva maze imyaka hafi apepre 11 gutyo nageze hano ikigo cyaratangiye urebye target y'ikigo kwari ugufasha abana cyane cyane bakene kuko ni ikigo gishingiye kuri Christianity ariko kugeza ubu kwibuka amana kugeza ubu nyine urumva tubijyana na business uko isi igenda idusiga twagiye tutangira gukoresha no gufata abandi bana benshi bari barimo ubu ngubu ni ikigo nyine ni private school rero wenda icyo navugaho tugenda dutera imbere ko bwije n'uko bukeye kuko urebye performance ko tugenda duhe dutangira nko muri 2015 no twatangiye gutsinda neza ko twari dutangiye kugenda tujya muri business koko kuva icyo gihe rero turatsinda 100% abana bacu bose baza muri grade 1 ariko nk'uko nabikubwiye ikintu cya mbere twitwaza twebwe ni performance kuko aho waba uri hose muri Huye performance ikaba mbi n'ubundi birangira abana bagiye kugira ngo tukipinga abana bacu nuko dutsinda tukamaximiza urugero rwo hejuru ikigo gifite abanyeshuri bagera kuri 800 benshi numva bose badukoreye umuhanda ntago ari ngombwa wenda ngo bafate basuke mu bya bakore kaburimbo ariko bashobora kuza bakadukorera bakabona amasatelite umuhanda ukamera neza kuko n'ubundi biri mu nshingano zabo icyo gihe nkeka baba bashyizeho irindi tafari ku burezi bose nicyo kintu dufite kinini gikomeye kubera gutanga uburezi bwiza umubare w'abarigana wakomeje kwiyongera umwaka ku mwaka buri mubyeyi abafite inzozi z'uko umwana we yakwiga heza akarangiza neza akazabwingira kamaro aho ni muri Faith Preparatory Academy ntakabuza ni ishuri ryiza kandi riri bugufi yanyu umubyeyi urerera muri iri shuri witwa Mukankusi Cecile avuga ko amaze igihe aharerera kandi yabonye umwana uharangije asohoka asobanutse kandi nahageze akitwara neza aha ni ku kigo cy'amashuri abanza Preparatory Academy impamvu nahaje ndaharerera umwana wanjye yiga mu wa gatandatu w'amashuri abanza ariko si we wenyine hari n'abandi batatu bahize ni we wa nyuma iki kigo ni ikigo cyiza gitanga ubumenyi ngiro urebye bigisha neza abana bagiye baharangiriza niyo urebye mu buzima bwo hanze harimo abageze muri za kaminuza ubona ko mbega bagerageza barigisha batanga ubumenyi bufatika urebye ururimi rw'icyongereza barutangira muri nasari ya kabiri n'iya gatatu barangiza nasari izombi bazi kuvuga urebye icyongereza baracyumva rwose baperfominze neza kuko nk'umuhungu ari nawe imfura yanjye yagize amanota 7 aratsinda ajya kwiga secondaire muri Kristoroa ariga arangiza tronc commun ubu ari kuri Merdiverbe arimo ariga ibintu byita ngo ni PCB umukurikira nawe bari kumwe ari mu wa kane yiga MCB ukurikiraho ari kwiga isave yatsindiye ku manota 9 arimo wa kabiri ibi kandi bishimangirwa na mugenzi urerera muri iri shuri witwa Ruzindana Tarsis uno ni umwaka wa mbere ndereye mu iki kigo ubundi umwana wanjye yigaga ahandi ariko numvise uburezi buraha biba ngombwa ko mpazana umwana wanjye kubera ko umwana wanjye urwego yari ariho naho yigaga niyo ngereranyije ubu ngubu iyo mubajije mu bijyanye n'amasomo ibyo ambwira nsanga hari icyo yiyunguyeho gifatika buriya icyo umuntu ashaka nicyo aba agomba kugeraho niba dushaka ko abana bacu bazagira ejo heza hazaza nta mpamvu yo kwita ngo ku mafaranga iki kuyabona biragoye ariko no kwita ku burere n'uburezi bw'abana bacu ni ikintu gikomeye
cyo kwitabwaho n'uburezi iyo habayeho ubufatanye ukabona abana barakeye bitabiriye gutya umunsi mukuru nk'uyu ukabona ababyeyi babukereye bakenyeye biriya n'iby'agaciro bihita bituma ko ubona ko umwuga w'uburezi ari uw'agaciro ugomba gutezwa imbere cyangwa ugashyirwa imbere ndibaza ko mu gihe kiri imbere tuzaba dufite abanyarwanda basobanutse abanyarwanda baduhesha icyubahiro ndagira ngo nshimire ababyeyi mwese nabashije kugera hano baba bagomba abana baba bagomba guhera hasi aba banyeshuri bacu baruzamukana ururimi muri segonderi rwose ntibibagora kwiga biraborohera cyane cyane ko hano numvise icyo bakoze gishoboka ni uko batangiye gushyiramo ururimi rw'igiswayire hano muri segonderi usanga ari ururimi bataraha agaciro cyane abana rero bazaruzamukana usange ibintu bibayisaba wiga mu makanga Nasari Siri. Amazina bitwa nde? Simbi Ruzindana Kisi. Urangije Nasari Siri ugiye kujya muri P1. Uzabitsinda? Ubu ho warabitsindaga? Wabaye wa kangahe? Uwa mbere. Niba icyo ukunda kwiga cyane. Iyo uri kumwe na mwarimu niki wumva yakwigisha? Ni ukubara. Kubara. Ngaho tubarire twumve. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ibyo nabyo mwarimu arabikwigishije? Tubwira akandi kantu yakwigishije. Turate Rwanda yacika sinema. Rwanda yacu tizagahoranisha kitego cyatanze ubwiza na rurema bose baraguharanira Rwanda nziza awe baguhaye imundu Kamkama Steven umuyobozi w'ikigo cya Faith Preparatory Academy avuga impamvu nyamukuru yatumye batangiza iri shuri akomeza avuga ko kandi icyo bimitse imbere ari ugutanga uburezi bufite ireme bazakomeza guteza imbere indangagaciro nziza n'ubukristu mu bana bakiri bato uyu munsi twasezereye abana twagize icyo twita speech day cyangwa parents day mu by'ukuri byagenze neza kuko tumaze umwaka w'amashuri twigisha abarimu bakora cyane ariko tushimye imana ko uyu munsi byagenze neza kandi wabonye uko abana ba presence bigaragaza ko abarimu batanze umusaruro bishoboka wabonye igikorwa cyo guhemba abana twahembaga abana bitwaye neza muri performance bari abana wabonye duhemba bitwaye neza muri performance mu by'ukuri n'abana bakoze ikizamini cyane sa kuko iyo turi gukora ikizamini gisoza umwaka dukora ikizamini giturutse muri NESA National Examination Department cyangwa organization niyo yaduteguriye ariko abana bitwaye neza Face Preparatory Academy mu by'ukuri ni ikigo kibaforminga neza muri aka karere ka Huye iki kigo cyatangiye mu mwaka w'2007 cyatangiye gifite intego yo gufasha abaturage batuye muri aka gace hanyuma tuza gutangira tufasha abaturage ariko ubu twarazamutse twatangiriye ku banyeshuri ijana ubu twarazamutse tugeze ku bana 750 mu mwaka w'2010 nibwo twatangiye gusohora abana barangije P6 twatangiranye n'abana 16 ariko umwaka ushize twasohoye abana 75 ubwo mu by'ukuri average buri mwaka dusohora abana bagera muri 50 hanyuma ubu tumaze gusohora abana bamaze gusohoka muri iki kigo abana 520 nibo bana tumaze gusohora kuva academy katangira barangije P6 mu by'ukuri P6 yakikora neza ku buryo abana bose baza muri first grade hanyuma bakabona icyo twakwita boarding section cyangwa interna ibigo byiga babamo bahabwa amaretre bahabwa amaretre yo kujya mu bigo bya leta mu by'ukuri ibanga dukoresha narindi ni gukora cyane hanyuma n'abana bacu tubatoza kuvuga ururimi rw'icyongereza cyane cyane igihe bari hano mu kigo bavuga ururimi rw'icyongereza noneho ko bakora no mu cyongereza abana bacu bakitwara neza ikindi tugira n'ikintu cya discipline
na karakita abana bacu biga bibiliya buri kwa gatatu tuba dufiteho ikintu kitwa Bible Club hanyuma abana bacu tukabatoza gusenga Imana no kubaha Imana na discipline mu byukuri kugira ngo ikigo cyacu kimenyekane twatangiye kwigisha abana mu rurimi rw'igifaransa hanyuma twamaze no kwintroducinga noneho ururimi rw'igiswahili abana batangiye kurwiga noneho dufite n'ikintu kijyanye na karica itorero ya abana bacu barabyina bijyanye n'umuco ntekereza ko n'icyongereza abana bacu nico bashingiraho cyane cyane ntekereza ko ibyo bintu bizatwubaka ababyeyi bakagenda barushaho kutumenya no kumenya ikigo cyacu giherereye akoze ya icyo turimo gusaba icyo twasaba karere twasaba ko badufasha tukafatikanya n'abaturage bakadukorera uwo muhanda wo kuva kuri kaburimbo kugera hano wenda bakadutera inkunga natwe tukashiraho izacyumbaraga natwe nabwo twatakaye twarabitangiye abana bacu biga ICT cyane cyane ku iri no kuri programme y'amashuri icyo turimo dukora ubu turashaka kugira ngo tubyagure tubigire binini twongere umubare wa computer ubu dufite computer zigera muri 20 dukoresha hano ariko turi gutekereza ko twakogwa no tukagira laboratory nini yo gufasha abana kugira ngo buri mwana wese azabe afite access kuri machine ya icyo dusaba ababyeyi ni ubufatanye nkuko sana turi abafatanya bikorwa dufatanya nabo kugira ngo bakomeze badufashe cyane cyane muri iyo Minerval tuba twashizeho mu buryo bwo kwishyura Minerval mu buryo bw'inkunga zindi zo gutanga ibikoresho ku bana ndumva ari cyo ngicyo tusaba ababyeyi kugira ngo batufashanye imana natwe tuzagerageza gukora ibyo bindi by'ibibuga no gukora cementing ijyanye mu kigo tubibutse ko ikigo cya Faith Preparatory Academy giherereye mu karere ka Huye mu murenge wa Tumba akagari ka Lango B ni kigo kiri bugufi kandi kuhagera biroroshye dore ko n'ikibazo cy'umuhanda uhagera utarumeze neza cyashyikirijwe umuyobozi w'akarere ka Huye akaba yaravuze ko bagiye kugishakira umuti iriya shuri academy ubwo tuzasura hari icyo kibazo bizakora iriya shuri ni shuri rifite akamaro kandi n'abatuye hariya n'uburyo budashobotse bwo gukora imihanda mu buryo burambye hari uburyo busanzwe bukoreshwa mu gutunganya cyangwa se kubungabunga imihanda yaba binyuze mu miganda cyangwa se nk'uko wavuze gushyiramo ibikoresho bimwe na bimwe byadufasha kugira ngo ikibazo kibe cyakemuka ntekereza ko ni ukubiganira n'uburyo abanyiri ishuri n'abaturiye hariya ntekereza ko ishuri rifitiye akamaro abaturage kuba twategura umuganda tukabungabunga iyo mihanda ibyinshi nuko dutegereza ko imvura yongera kugaruka na hahandi wenda twagakwiye kuba twasanye tutarabikemura ariko ikibazo kimwe gikomeye ni imihanda yose tugenda twubaka n'ubundi bushobozi buzagenda buza tutarwanyije isuri imihanda yose uko twayubaka nanone yazongera ikagira undi mwihariko ukomeye ni uko abana bahize barangiza bazi kuvuga neza indimi zinyuranye zirimo icyongereza igifaransa igiswahili yewe n'ururimi kavukire ikinyarwanda kandi babivuga neza aha kandi iki kigo cyateje imbere ikoranabuhanga kuko wasanga computer lab aho abana bigira byinshi bijyanye na mudasobwa batsinda neza kuri grade 1 iri shuri rya Faith Preparatory Academy ryakira abanyeshuri biga mu mashuri y'inshuke ndetse n'abanza kuri ubu higa abana bagera kuri 731 barimo abakobwa 400 n'abahungu 331 Faith Preparatory Academy ni ishuri ry'icyerekezo